ntabwo nzi niba uri kunyumva. I don't know that you got me right now. ntabwo nzi niba uri I kunyumva. don't know that you got me now. ese Yeremiya nawe ntimwaremwe kimwe? Reka dutangire dushima Imana tugarutse mu ijambo ry'Imana. We are going just firstly to praise the Lord. We're coming in the word of God. Ijambo ry'Imana ndarikunda. Ijambo ry'Imana ni imbaraga zacu. The word of God is our strength. Ijambo ry'Imana ni umutsima. The word of God is my bread. Sinzi ko narivuga. Ijambo ry'Imana ni uburyohe bukomeye. Say the word of God is very great as the sweetness. Iyo ndi mpagaze muri iyi ministeri ya papa mba numva ari byiza. When I'm standing in this ministry of my father, I feel that very beautiful. Ariko kuko ntari buvuge ku bwanjye, But because I'm not going to say it for my own, ahubwo ndavuga ku bw'Umwuka Wera. I say for the Holy Spirit. Reka dutangire dusenga. We got first to start by praying. Mana y'imiryango 12 ya Isiraheli, God of the 12 families of Imana yabambye imfatiro z'isi ikazishinga. God, you married the throne of the world. Mpagaze mvuga ijambo ryawe. I'm standing for saying your word. Ntaba ari nge uyu mwanya, Not be me for the moment. ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Only your name be praised. Binyuma y'ijambo ryawe, At the end of your word. uriherekeresha imirimo n'ibitangaza. Started with the greatest one miracle. Mpagaritse kirogoya y'umwanzi Satani. Stop every prevention. Nkubise hasi byaborogoye iri jambo. Down can be traversed. Mbitesheje agaciro mu izina rya Kristo Yesu. Them in the name of Jesus. Nyemerera ubane nanjye muri uyu mwanya. Allow me to be with me right now. Ubane na mwene data. Be together with me. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Nazareth. Amen. Tugiye gusoma cyangwa tugiye kwiga ijambo ry'Imana, umugambi w'Imana. We're going to study the word script of God. Reka twifashishe igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. We're going to read in the book of the man called Jeremiah. Igice cya mbere. In chapter 1. Turahera ku murongo wa 4. Verse 4. We're going to read. Reka mwene data asome. In Jeremiah chapter 1 verse 4. Let me say and read in the name of Jesus. Reka twumve uko havuga. Reka dusome mu izina rya Yesu. Nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakwejeje utaravuka, ngushyiraho kuba umuhanuzi uzahanurira amahanga. Nuko ndavuga nti, nyamuneka nyagasani, Yehova dore sinzi kuvuga ndi umwana. Yego. Karindwi haravuga, ariko Uwiteka arambwira ati, wivuga uti ndi umwana, kuko abo nzagutumaho bose uzabasanga, kandi icyo nzagutegeka cyose nicyo uzavuga. Ntukabatinye, kuko ndi kumwe nawe, kugira ngo nkurokore. Kuwiteka avuga. Amen. Imana ikugirire neza. Bisubira mu Cyongereza. Yego. Twemere tubikore mu izina rya Yesu. Reka twumve abumva Icyongereza. The word of the Lord came to me and said, I knew you since when you were inside of the child in the womb of your mother. And I made you clear, yet you were given a born. And I made you come in the world to become the prophet who will prophesize for the nations. And I spoke in that, my please the Lord Jehovah. So I'm not in law for much speaking. I'm still a child. But if the Lord of forbidden say, we don't say that I'm a child, for I will just make you be firm for everybody, and war I will make you to go for everybody. You will say to other people, yet you got afraid. Receive the word of God in the name of Jesus. Amen. Imana y'amahoro nihabwe icyubahiro. May the Lord of peace be praised. Tugarutse mu ijambo umugambi w'Imana. Here we back again into the plan of the Lord. Ndashaka kuvugana nawe unyumva. I want to talk to you, brother. Listen to me. Kugiye kuganira na Pastor Nsanzumuhire Emmanuel. You're gonna have to make a debate together with the Honorable Pastor Nsanzimana Emmanuel. Nsanzumuhire Emmanuel. Nsanzumuhire Emmanuel. Kandi turi kumwe na mwene data. And we are together with David Brighton Ngendahimana. Niwe tugiye gufatanya muri iki gitambo cy'ijambo ry'Imana. We're gonna be together for the sacrifice of the Lord. Reka rero tuvuge icyanditswe.
We got saved the scripture. Bibiliya yavuze ngo Bible spoken there. nakumenye I ntarakurema knew you yet me created. ngushyiriraho kuba umuhanuzi I brought you in the world to be the prophet. uzahanurira amahanga yose. Baptize for the nation. Imana ibwira Yeremiya ngo God has spoken to Jeremiah. nakumenye I ntarakurema knew you yet me created. nakwejeje ukiri mu nda ya I nyoko declare you yet to jump in the womb. mugira umuhanuzi uzahanurira To amahanga. be the prophet who will baptize for the nations. Ntabwo nzi niba uri I kunyumva, don't know that you got me right now. ntabwo nzi niba uri I kunyumva. don't know that you got me now. Ese Yeremiya nawe ntimwaremwe kimwe? Does Jeremiah and you now same be created? Ese Imana ntibafiteho umugambi umwe? Doesn't God have the same plan to you with the Jeremiah? Ni kubera icyo ujya wiheba Why do you first be worried? ukibwira ngo ibikubaho bitungura Imana? What's happened to you? Surprise the Lord. Nta kikubaho gitungura Imana. Knowing what's happened to you, surprise. Abantu batungurwa, People can be surprised. isi yatungurwa, They can be surprised. yewe n'abamarayika b'ijuru batungurwa, Even angels can be surprised. abakomeye bo mu isi batungurwa, Greater, stronger world. ariko Imana ntigitungurwa. God never forget. Nta kintu kijya kiba mu isi cyitunguye. No enemy happened. The world can. Niyo mpamvu ndi kukubwira ngo That's why I'm telling you that. Imana irakuzi, I know you. igufiteho umugambi, Have a plan to your life. yakugambiriyeho umugambi Plan to your life. abarozi batarabimenya, Yeah, the poisoners knew that. yakugizeho umugambi God had a plan to ibikwirukaho bitarabimenya, the prevent of your. yakugizeho umugambi God had a plan to you. izo ndwara zitarakwinjiramo, Yet you inside. yakugizeho umugambi God had a plan on you. ibiguhagurukiye bitarakwegera. Everything that comes to you. Umva nkubwire, To me tell you. ibyo wumva byose ni umuyaga. Everything that you hear the Ari umuyaga wigeze uhuhana umugaragu w'Imana Mose. ever just meant to the Moses. Uribuka Mose You remember Moses. yavutse nk'izindi minja, Moses born as others. avukana ariko umugambi w'Imana. Raised with the plan of the God. Hanyuma kuko yahigwaga Because we're being future. bari kurwanya uwo mugambi, We're fighting against the plan. nyina amubohera akato Moses' mother amujugunya mu rufunzo. inside of the sea. Ariko mu rufunzo But inside of the ground. no muri ayo mazi In the water. umugambi w'Imana The plan of God. uguma kubana nawe. Stay with Moses. Umva nkubwire, Listen to me, I tell you. umugambi w'Imana wabana nawe mu bukene, The Lord God be with you in the umugambi w'Imana wabana nawe mu nzara, The plan of the Lord God be with you. umugambi w'Imana wabana nawe ukarwara. The plan of God God. Ariko nta kizahindura umugambi w'Imana, Nothing will change. ntacyo kugira ubwoba wabugira, You gotta be afraid. no kubabara wababara, And even suffer. imiyaga wayumva ihuha. Give him the wind. Rero na Mose Even yarayumvaga, Moses, hear that. yumvaga amazi ahorera, Hear the water. akumva ibimusatira ari Hear byinshi, the matters approach. akumva ibishaka kumwica ari byinshi, You wanna kill him. ariko umugambi w'Imana ugomeza kumurinda. God been with the Moses. Umugambi w'Imana uramuterura, Plan of God is raised. In umugeza mu maboko ya Farawo, the hands of Pharaoh. kandi Farawo niwe wamurwanyaga, Pharaoh was the enemy. ubwe niwe washakaga The kumwica. one who wanted to kill Moses. Ariko umugambi w'Imana But the plan of God. donc wa mugambi w'Imana gutuma Farawo ahubwo ari The plan umurera. of God made him Pharaoh to raise up. The plan of God made Pharaoh. Ndagira ngo mvugane nawe, Child, I want to talk to you. umugambi w'Imana uzabana nawe bacuragura, The plan of God will be to you, even the wife. umugambi w'Imana uzabana nawe baroga, The plan of God will be with you. umugambi w'Imana uzabana nawe imiyaga ihuha, The plan of God will be with you in every. umugambi w'Imana uzabana nawe ibyorezo bihari. The plan of God will be with you for the pandemic. Erega nimutekereze ko ari korona gusa, Brothers, don't think only COVID. kuko ibyorezo byo biracyahari, Because the disease na nubwo twenda kubibuza kuza, not gonna tell them to stop. ariko turiho umugambi w'Imana. We have the plan of God. Haza icyitwa Delta, Gotta be the Delta. haza ibindi biyikurikiye, Gotta be more. ntabwo dutewe We ubwoba are not afraid. kuko turiho umugambi We w'Imana. are on the plan of Wowe uri kunyumva, You hear me? wizera yuko uriho umugambi w'Imana? That you have the plan of God. Wizera ko utatunguye Imana? Do you believe that God is Ese wizera ko wabayeho umugambi w'Imana ubizi? you been for the plan of God? Kuki ufite kwiheba? Why are you having a Nakubwiye ngo nta gitungura Imana, I told you there is nothing. ibintu byose
byose Imana ibibizi. Every daddy knows Izi that. mpamvu umaze imyaka Daddy 30 knows why you spent a theory. utarakora Yeah, ubukwe. you got a wedding. Izi mpamvu utafite imodoka, Daddy know why you don't have. abo mwabyirukanye bayifite. And you're the one you raised the Izi mpamvu knows. abandi bafite lisansi The ntuyigire. bachelor degree. Imana izi God mpamvu, knows why. Imana izi mpamvu ikomeje Knows why kukurinda. that's keeping your life. Hari igihe nabayeho There is a big time of being. nazi umugambi w'Imana undiho, One plan of God on nkora imirimo itandukanye not a big long shit. ariko ntazi umugambi w'Imana imfiteho. One plan of God. Gitondo kimwe One ndabonekerwa, morning I saw the visions. maze When I kubonekerwa see the visions, Imana inyita umwana wayo. call me to be the son. Tandukanye kubonekerwa no There kwerekwa. is a difference to God. Nje narabonekewe, So me, Imana ivugana nanjye, God it talked to me. bamarayika turavugana, They just talk to me. bambwira misiyo, bambwira The kwihana, mission. bambwira icyo bazankoresha. They told me what Ariko njye ibyo nakoraga I mean my dad. byari bitandukanye n'ibyo ngibyo mpamagariwe. Different by Rero ntabwo byari bitunguye Imana kubona ndi pasiteri, surprised God. ntabwo byari biyitunguye, ariko ababyeyi banjye baratunguwe. Not be surprised for God about Kuko icya mbere the first. bari banzi ndi umuntu ukunda inzoga, They knew me as a very big man. bari banzi ndi umuntu ukunda They knew me gusinda, as the man who doesn't drive. bari banzi mu yindi They shusho. know me in another Iyo shusho famiye ikuzimo, face of the family of yours that iyo shusho generasiyo y'urubyiruko face which generation bakuzimo, know you. iyo ngiye itandukanye n'iyo Imana ikuzimo. Pictures, people see you. Imana ifite ukuntu God ikuzi sees you inside. God has one knows you. bitandukanye n'uko bakuzi, Differently to people they got you. kuko Imana yize umugambi yagushizemo. God know the plan you put taken. Izi ni icyo uzaba You know cyo, what you gotta become. izi naho Know uzagera. where you gotta reach. Gitondo kimwe uzatungura One abantu, morning you will surprise people. igitondo kimwe One bazumirwa. morning people will say, wow, Umva nkubwire, listen to me. abakomeye baratungurwa Friends, no kubona uwo mugambi gugusohoyeho. plan of God is coming to you. Inshuti zawe God zatungurwa, is gonna be surprised. ariko Imana yo God will ntizatungurwa, never surprise. kuko niyo yagambiriye They got a plan kugushyira to hejuru, raise you up. kandi ni nayo The yagambiriye plan to kugushyira hasi, put you down. kuko niyo ishyira hasi You want to put it down. igashyira no hejuru. Raise even up. Mu bushake bwayo Wills of God. niyo izi icyo ikwiye You want to gukora. know what God is. Niko byabereye Yeremiya, Read it to Jeremiah. atangira kwisobanura Said to people, avuga ngo ndi umwana muto, say that I'm a son of you. ntabwo nzi kuvuga, I know what God say. kandi koko yarebaga ubwoko atumweho So that the nation, akabona nta hantu yahera avuga, he never saw this. akumva aripinze, And he felt weak for himself. akumva arisuzuguye. Feel for negligence. Donc, ari ukuntu There is a time. tuvukira mu We bintu, get born in the ranks. noneho amateka ya bya And bintu the history of the ranks. gagakomeza kutwicaza, They keep us put in the tukajya twibwira ko tutazava aho we say hantu. we will never get Ariko out. Imana, God, Imana y'amahoro, the Lord of the peaceful. yo yize umugambi, God is sorry in the plan. izi ni icyo uzaba And you cyo. know what you gotta become. Ndabizi neza, I know very well. wamaze kwipinga, You already just self. wamaze You kwisuzugura, gotta mind yourself. ariko ngufitiye amakuru, But I got a message to you. ngufitiye I amakuru. got a message to you. Reka kureba situwasiyo urimo, Don't see the situation that. nturebe iz'ubushomeri, Don't see the poverty. nturebe iz'ibyorezo, Don't see the pandemics. nturebe ko akazi Don't gafunze, see the job is not good. kafunga, Gotta be well close. katafunga. Imana izi impamvu, Gotta know why. ifite umugambi, Gotta go plan. ishobora kubifunga, Gotta close it. igiye kukujyana ahandi, Gotta take the other side. ishobora kubifunga, Gotta close it then. ifite izindi nzira igiye Gotta guca. other way gotta do. Rero weho kuko uri umuntu, Because you are a human. uhita utangira kwiheba, You gotta start ugatangira gucika intege, become a wicked. ugatekereza ngo You biracitse, gotta gonna be dangerous. ugatangira ngo ye baba we. Say my God. Ariko Imana y'amahoro, God with the person. ndagutangariza aya I am makuru. telling you the news. Uyu mwanya wa none Today now. Imana igufiteho umugambi utandukanye n'uwuzi. Hari umugambi Imana igufiteho utarahishurirwa abantu, memu nawe ntabwo uramenya neza icyo Imana igushakaho, ariko hari icyo Imana igushakaho, hari icyo Imana yabitse muri wowe. Yozefu yavutse kwa Yakobo, ntabwo yari azi umugambi Imana imufiteho, ariko igitondo kimwe Imana imurotesha inzozi, iramubwira ngo umva, aba bantu bazakwikubita imbere, uzaba ukomeye, ni wowe uzacungura umuryango, uzawuhagararira, uzawugaburira,
bazagupfukamira bazagupfukamira Yosefu abyumva nabwo yibwiraga ko ibyo bintu bizakunda kuko umugambi w'Imana waramuzengereje gumujyana kugurishwa aracuruzwa agera kwa Farawo agezeyo umugore watangira kumugerageza muza ayo mateka n'ukuntu umugambi w'Imana wamugerageje muri gereza wagera muri gereza umugambi w'Imana n'ufungwa uzagerayo ariko uzagaruka umugambi w'Imana mpaka uzasohora inzira byacamo yose yaba nziza yaba iyoroshye yaba ikomeye ariko umugambi w'Imana ntabwo nta kizawubuza gusohora uko byagenda kose njyewe simfite ubwoba kuko ndabizi neza umugambi w'Imana undiho uzakora ibikomeye nzatungura abantu gitondo kimwe buzacana atunguye abantu ndagira ngo nawe umbwirire isi na Satani ngo igitondo kimwe nzatungura abantu igitondo kimwe nzaba uwo mudatekereza ko ndiwe igitondo kimwe ibyo mwantongereye buzacya byamvuyeho igitondo kimwe imitongero mwanshizeho buzacya itakindiho nubwirire isi gutyo umbwirire Satani utyo umbwirire umurozi utyo umbwirire imbaraga ziguhiga umbwirire ubushomeri ngo umunsi umwe uzamenya uwo ndiwe maze kwiyambura ubushwambagara gitondo kimwe uzatungura abantu ariko Imana yo ntizatungurwa kuko igufiteho umugambi w'Imana wabanye na Yesu ari abantu njya nkunda kubwira nababwira ngo mwirinde COVID kubera ko basenga kubera ko berekwa kubera ko bakoze ubutayu bwinshi akavuga ngo ntiyakwirinda COVID ngo ariho amaraso ya Yesu ngo ariho n'umugambi w'Imana ndagusetse Yesu yahungiye muri Egiputa ari umwana ahunze Herode ese ntiyari ahunze icyorezo cyitwa Herode iyo ahaguma se Herode ntiyari kumwica none se weho ubwawe nubwo ndi kukubwira ngo umugambi ukuriho ugomba no kuwubungabunga ugashyiramo n'akantu ko kwirinda ugashyiramo n'akantu ko kwimenya nibyo bizatuma umugambi w'Imana ubona uko ukorana nawe hari abantu bafere n'umugambi w'Imana bakiyangiza bakajya kuba indaya bakajya gukora mu tubari bakajya gukora ibyangwa n'amaso y'Imana bagatuma bazengurukana n'umugambi w'Imana bigatinza ubushake bw'Imana ndagira ngo nkubwire ngo umugambi uzakugumaho ariko uzakererwa mu rugendo nicyo gituma ndi kukubwira ngo emerera umugambi w'Imana ukorere muri weho reka kuwukereza ndo kuwunaniza muri weho ibiri muri wowe bituma umugambi w'Imana udasohora ndakwingingira kubigabanya kugira ngo Imana ibone uko ikorana nawe Imana y'amahoro nitugirire neza Imana y'amahoro nikwibuke umwuka w'ubwenge akuzeho bituma umugambi w'Imana usohora bituma umugambi w'Imana ushika ndakwinginze ngo umugambi w'Imana nusohore ku buzima bwawe umwami Yesu akugenderere akwibutse akwigishe aguhugure akure muri wowe ibituma udeviye umugambi w'Imana ariko ntuzayoba icyo ngicyo cyubanza ucyumve ariko ushobora kuwukereza kubera kugenda ukatiriza ukata mu tubari uri gukata mu zapanya ukata mu buraya ibyo bintu byose bishobora kudindiza ariko reka mvugane nawe niba ushaka guhagarara mu mugambi w'Imana cyambere iga gusenga iga kubana n'Imana mu mubabaro wawe wizere Imana mu kubabazwa kwawe wizere Imana
niwizera Imana, believe in God, umugambi w'Imana plan of God, uzakomeza kugendana nawe. be together with you. Umugambi w'Imana Plan of God, wabanye na Elisa, been with Elisha. umugambi w'Imana Plan of God, wabanye na Eliya, been with a liar. kuko umugambi wari umuriho, Because the plan were in him, bimuha imbaraga giving him a power zo kwica to abahanuzi kill the prophet. magana bo mu Babayali. 400 Biriya kugira ngo ubigire that you got it. ni ukuba ufite umugambi w'Imana. You have the plan. Umugambi w'Imana urakurinda, The plan of God to ukakubera antibare, and be the anti-block ukakubera inkomezi, and the strength ukakurinda ibisa n'ibibi. and to prevent you the shit Umugambi w'Imana ugakomeza kubana nawe. to be with you. Ndagira ngo I nkubwire, want to tell you, nusambana when you got a umugambi w'Imana uzasohora urwaye sida, bizakugora, you have in a VIG, bizakugora, to you, bizakugora, be dangerous to you. bizakugora gute? Why you got it? Uzagira kompuregisi You will have some complexes. ukuntu Imana ikuzamuye, Why God raised you? ariko ugasanga waranduye. But when you meet you already, Umugambi w'Imana near the plan of God, nutafata umwanya wo kwirinda you gotta prevent yourself. ngo wirinde kovide, And you stop your COVID. umugambi w'Imana The plan of ushobora gutuma unywa imiti, will make you go ibihaha byawe bikangirika. and your land Nta kibazo kugasohora doesn't matter ari to kuri what kajoriti, kuko Imana yo be injured. ikipfa nuko isohoza ibyo yavuze, God needs only ikipfa nuko isohoza umugambi yakugizeho. Nicyo gituma nkwinginga ngo itwararike mu bihe bisa n'ibi, make a better your way. utaza kuzagera mu mugambi w'Imana ufite ibikomere, God with the wounds. kuko umugambi w'Imana Got the plan of iyo God. uzuzana When n'imigisha, God plans, iyo uzuzanye n'iterambere, come with the development. iyo umugambi w'Imana uri kuza, When the Lord plans, iyo wamaze kugushikaho, when already reached to you, ugasanga hari izindi nzira waciyemo, there is a way. ujya uregereta nshuti y'Imana, You gotta regret it. uraregereta. You gotta regret it. Ariko But I ndakwinginze, visit you. umugambi w'Imana atindane Son nawe, of God is standing. kandi ugire umwuka And w'ubwenge, have the wiseness. ntiwihebe, Don't be wise. kuko Satani Satan. mu kubangamira umugambi The w'Imana plan of God. abanza akadutera ubwoba. To make us to be worried. Niyo mbundagira That's ikomeye, the first, the greatest. buriya niyo mbundagira ikomeye. That's the first, the greatest. Arabanza akagutera ubwoba, Make you to get afraid. akakwereka ko bicitse, You go very dangerous. akakwereka ko utazatabarwa, That you gotta go dangerous. akakwereka ko utaziga ngo urangize, You gotta settle by yourself. akakwereka ko urugo rutazashoboka, One will not be bad. akajya kubwiriza ibibwiriza bya nijoro, Pension. akavuga ngo urubundi ibyo yakubwiye se God shall you. ibyo ngibyo bizasohora, I won't be kind. agakomeza kukubwira ibicantege, Makes you to be with kuko niyo mbundagira that the weapons. yo gutera ubwoba abantu, Frightening kubavana mu byizerwa, them from the believing. kubacanganikisha mu mihamagaro. Ariko ndagira ngo nkubwire, I gotta tell you. wicanganikishwa na Satani, umugambi w'Imana uracyakuriho, ubwiza bw'Imana buracyakuriho. Ibyo bikomeye waciyemo nibyo byubaka imbaraga z'Imana. Erega guca mu bikomeye, ubuhamya bwawe nibwo burimo imbaraga z'Imana, nibwo burimo imbaraga z'Imana. Icyo gikombe wanyuzemo nicyo cyakujuje imbaraga z'Imana. Ariko ubutsinzi bukurimo, ufite ubutsinzi utazi, kuko reka nkubwire, hari byinshi byakurwanyije ariko ntibyagukubise hasi. Erega kankubwire n'akandi, buriya no ku bitaro, igitanda wavukiyeho, hari undi wari umaze kuhavukira arangije arapfa, ariko kuko wowe wari uriho umugambi w'Imana, mama wawe arahakubyarira, urangije urakura, ariko ugeze muri kaminuza, kuko umwaka umwe tubyanze, Satani akubwiye ngo biracitse. Yabanye nawe ku gisasiro utari kureba, yabanye nawe mu masasa akomeye, ntiyemere kupfa. Aka kanya urayisuzuguye, izabana nawe. Yigeze ibwira, yigeze ivuga mu byanditswe, ndavuga ngo nzaguheka, imvi zawe zizagenda ziba uruyenzi nkiguhetse. Murora umugambi w'Imana, Imana ijya imuheka, imvi zikaba uruyenzi, imvi zikaba uruyenzi, imvi zikaba uruyenzi. Ndavugana n'umuntu ufite kwiheba, ndavugana n'umuntu umutima we haritsemo icyari cyo kwiheba. Ndagira ngo nkubwire ngo ugikuremo, kuramo icyari cyo kwiheba, kuramo ibyo bintu byo kwiheba, ukuremo ibyo gushidikanya, kuramo umwuka w'ubwoba, kuramo umwuka uguteye ubwoba, kuramo imbaraga z'uburwayi. Reka mvugane nawe, hari abantu umugambi w'Imana wagiye ubaho bakarwara indwara, barozi bikabakoraho uko byagendekeye Yobu.
ariko bagategereza kupfa But wait till you die, ariko ntupfe. but you won't die. Imana igahagurutsa umuhanuzi, God brought a prophet, igahagurutsa umupasiteri, the pastor, kakurambiraho ibiganza, pray for you, ukabona urakize. and you got sick. Burya nta kindi kigukiza, There's another ni uko Imana yari igufiteho umugambi. only God Si had uko a plan. pasiteri na wa Not muhanuzi the pastor, the prophet, bari bafite imbaraga zidasanzwe, ahubwo ni umugambi w'Imana. the plan of God. Umugambi w'Imana wakoreye muri bo bihura n'icyo Imana ishaka kuba cyo, hanyuma urangije urakira. Hari abantu bagiye bansanga bafite ibibazo bitandukanye, ibyo kutabyara, Not a beginning, ibyo kudaheka, not a beginning uburwayi butandukanye bw'abadayimoni, of the demons. imbaraga z'abarozi. Ntabwo ari njye wirukanaga, Not me, ahubwo but ni umugambi w'Imana warimo. Turacyari ku mugambi w'Imana, turacyavuga umugambi w'Imana, turacyavuga ubutware bw'Imana, we are still having the planification of the Lord. turacyavuga gukomera kw'Imana, We are still having the steadiness of the Lord. turacyavuga ibimenyetso Imana itanga. Still have the sign that God gives. Twe turi kuvuga ngo umugambi w'Imana ni mwiza kuri wowe. We were keeping on saying the plan of the Lord is very good. Imana iri kukwibutsa ko umugambi wayo ari mwiza kuri The wowe. Lord is still reminding you the plan of the Lord is very Imana iri kukubwira yewe mukobwa, yewe mudamu, good. You mama, you girl, you man, yewe wa mupapa we, that you dad. umugambi w'Imana ni mwiza kuri wowe. The plan of the Lord is very to you. Akira ubu buhanuzi Receive this prophecy. bukubwira ngo Uwiteka Tells you that the Lord agufiteho umugambi mwiza. having a good plan to you. Akira iri jambo Receive the word. riguhumurize, Make you feel constrained. rigukure muri ubwo bwihebe, You sound the word. kuko umugambi w'Imana ni mwiza. The plan of the Lord is better. Imana igufiteho God umugambi, got you a good plan. kandi Imana izagushyira God hejuru, will take you over. izagushumbisha amahanga. Will make you be over. Yavuganye nawe ijambo rikomeye, Belong to you that you vuga ngo nzakugaburira I will fill you. ubutunzi The richness bw'ahantu, that freely your ahantu h'umwijima, God doesn't hide it. ubwo yaguhishiye. When God is from you, Nta nzara izakwica, you want to be famine. guma mu rugo niyo yaza. Even we got up in the Lord, Uhumure, don't worry. nta kintu uzaba. You won't be angry. Umugambi w'Imana azabana nawe. God will be with you. Wabanye na Yosefu muri gereza, With Joseph in the jail, uzabana nawe. will be with you. Wabanye na Mose mu With kato, Moses in the ship, uzabana nawe. will be with you. Umugambi w'Imana wabanye na Yeremiya, With the Jeremiah, ukagenda agahanurira abakomeye, prophesied the abami n'abatware, even the king of the prophets, azabana nawe. be with you. Erega ntiyenda God kuguta, is not gonna let you down. erega ntiyenda God kukureka. won't let you go with Erega umugambi the w'Imana plan of the Lord. uracyari mwiza kuri wowe, Will be to you. nubwo wicira imanza, Gotta be say I'm a judge. nubwo wishinja, If you gotta say judge yourself, nubwo wireba if you gotta see yourself, ukabona byaragucikiyeho, very dangerous to you. ariko umugambi w'Imana Plan of the Lord. uracyari mwiza kuri wowe. Very to your life. Icyo usabwa ni kimwe, What you gotta do is one. Bibiliya irambwira ngo Bible God tell me. kubaha Uwiteka nibwo bwenge, Respect to God is the kuva mu byaha niko kujijuka. Listen, that wisdom. Nta kindi usabwa, You wanna be angry. ubaha Imana, Obey the Lord. uve mu byaha, Believe in sins. uve mu bidatunganye. The shed of life. Imana y'amahoro God of the peace. ije gucisha kugira To neza make you the right mu maso yawe, to your eyes. izakurinda ibikomeye, Prevent you the izakurinda ibyago bitandatu ndetse birindwi. 6 and the 7. Iyo Imana yavuze ngo nzakurokora ibyago bitandatu ndetse birindwi, Pass them and 7. yabivuze ngo kuko wayumviye When you hear ibyo byago bitandatu ndetse birindwi, Imana y'amahoro izabikurokora. God will make you Abantu batabishaka, what the people want. Imana God izabikurokora. will manage to. Isi itabishaka, Satani atabishaka, God want that. Imana God izabikurokora, will make you kuko prosper. iragukunda, God loves you. iragukunda. God loves you. Iyo itagukunda Yeah, you gotta love you. ntabwo yari gutanga Kristo. God wants to give a Iyo Christ. itagukunda, God don't give it to love. Mana y'amahoro, God of peace. tuvuze umugambi ikundamo abantu, God a plan love. bwakwira bugacya. Be night and a day. Kuva mu itangiriro, Send them to the man. kuva mu gihe cya Mose, To Moses. kugera mu gihe cya Yosuwa, Even to the Joshua. ukaza ukagera mu gihe cya Yesu, To Jesus. Imana yerekanye urukundo, God has showed the love. yagiye irema Created uburyo bwose the way bwo kugira ngo irokore umuntu. to save. N'uyu munsi iracyaturokora, ndetse no ku bwa Nowa Even to the Noah. yaremye uburyo Created the irema inkuge, created the way. kubw'umugambi w'Imana uri ku bakiranutsi n'abayubaha bose. Nicyo gituma ndi kukubwira ngo abayubaha The mwese, one who obeyed the Lord. abayubaha The mwese, one who obeyed the Lord. mukitondera amategeko yayo, mugakora ibyo gukiranuka, Imana izabarinda, izabana namwe. Nawe uri mu byaha, garukiraho, garukiraho, wino wihishe, umugambi w'Imana utazagusohoraho, ukagusohoraho ukiri mu byaha, You've been a sin. ugasanga ugeze igihe udashobora kurya imigisha
umugisha kandi aribwo Imana igushyize mu mugambi wayo. Hari abantu nzi Imana yahamagaye mu mugambi ariko baza baramaze kuba bakajorite mu buryo bw'umwuka, baraza batagishoboye kurya ifi, bakaza batagishoboye kurya akantu keza, imigisha ikaza kubera kwiyangiriza bikaza batagishoboye kubirya. Wowe ndakwinginze ntube muri abo, garukiraho hanyuma Uwiteka, kuko ndabizi mu bintu bituma abantu bijandika mu byaha harimo no kwiheba. Hari umuntu wiheba akanywa urumogi, akanywa ibiyobyabwenge, akanywa za kokayine, agasambana, akicuruza, akibwira ko umugambi w'Imana wamutaye, wamusize. Sigaho, umugambi w'Imana uracyakuriho. Ninde wakubwiye ibyo? Ninde wakubwiye ko yakwanze? Garuka. Iyo iba yangana nanjye ntiyari kunyemera, kuko ntabwo nari mwiza, nari umusinzi, sinatunganaga, nari umunyabyaha nk'abandi bose. Ariko Nyagasani, Imana y'amahoro, Imana igira impuhwe, ingirira imbabazi, impindurira izina, irampagurutsa, iranyuhagira, impindurira izina. Imana izaguhindurira izina. Wowe uri mu buraya, Imana izaguhindurira izina. Wowe uri mu bujura, Imana izaguhindurira izina. Mugambi w'Imana urakuriho, ukuriho nubwo uri mu bibi, ukuriho nubwo uri gukata mu nzira mbi. Garuka, witerwa ubwoba, wikwita abasenga abasazi, wikwita abantu bahimbaza Imana ko basaze. Garuka, umugambi w'Imana ni mwiza kuri wowe. Imana igufitiye urukundo, izakugirira neza, izagushira hejuru. Nenda kugusengera, ariko ahantu uri ntabwo mpazi. Niba uri mu Burayi, niba uri Amerika, imigabane uriho yose, reka kwiyangiza, kuko tugiye gusenga kandi hari Imana igisohoza umugambi mwiza ku buzima bw'abayizeye. Reka dusenge. Mana, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, ndagushimye kuri Imana y'igitangaza, ngushimiye kuri Imana y'ibimenyetso n'ibitangaza. Umugambi wawe ni mwiza, imbaraga zawe zirahambaye, uburinzi bwawe burahambaye, ibimenyetso byawe birahambaye. Ujya ubana n'ubwoko bwawe, wowe wabanye na Mose mu rufunzo, ngwino ubane n'untega amatwi wese. Umugambi w'Imana uriho. Hari abantu bagendana umugambi we batabizi, hari abantu bamaze kwiheba Rabini, hari abantu bamaze kwiheba, abantu bamaze gucika intege, abamaze gutakaza ibyiringiro, abatewe ubwoba n'ihungabana ry'ubukungu, abatewe ubwoba n'ibyorezo. Abo bose ndabasengeye kugira ngo uyu mwanya wa nonaha, mu izina rya Yesu, umugambi w'Imana uze kuri bo, umugambi w'Imana ubarinde, umugambi w'Imana ubarinde ibyorezo, umugambi w'Imana ubarinde, ubakure ahantu bazirikiye, ubakure ku bibaboshye, ubakure ku bibarwanya, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Nonaha ibyari bigufite, ibibosha amaguru, ibidiyabete, kanseri, mu izina rya Yesu, ndasenze muri uyu mwanya, kuko udahwema kunkoresha, ibikomeye. Nyemerera uyu mwanya wa nonaha uba inyuma y'ijambo ryawe, uriherekeresha ibimenyetso n'ibitangaza. Abana bawe boge mu maraso yawe, abana bawe babohokere mu maraso yawe Yesu, abana bawe babohokere mu maraso yawe, abana bawe bakira ihumure, abana bawe bakira ubudahangarwa, abana bawe bakira imbaraga, abana bawe bahumurizwe nawe, abana bawe bahumurizwe nawe. Uwiteka nyir'ibihe, Imana iteye ubwoba, Imana ikiranuka muri byose, ndakwinginze muri uyu mwanya, ndohereza imbaraga zawe, Rabini, lasha tuemenia, ndohereza imbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Reka imbaraga z'Imana zigaragare. Urakoze Mana, ibimenyetso n'ibitangaza reka bikoreke kubw'ijambo ryawe, mu izina rya Yesu. Amen. Amahoro y'Imana abe kuri mwe. Mwari kumwe na Pastor Nsanzumuhire Emmanuel. Nsanzumuhire Emmanuel. Imana rero ibagirire neza. Wowe twumva kuri uru rubuga, udukurikiye,
numara kumva ubu butumwa bukagufasha, Following Gospel of the Spirit, turagusaba kubuha bagenzi bawe teaching you to give. ukabubasangiza urabukoze ivugabutumwa. For the messages for Ndabizi hari icyo Imana izabaremera the word God got it to you for you. hamwe no kubumva, Hearing them. kuko ntabwo duhagurutse ari twe twihagurukije, Above only. n'Imana idushyize kuri uru Even the rubuga. Lord doesn't make it for the channel. Bibiliya imbaraga zacu Bible our strength. nizo mbaraga zacu, Not our strength. ntekereza ko nawe arizo mbaraga zawe, This is your power. nawe n'imbaraga zawe. This is your power. Ndagira ngo I nkwinginge can visit you. uyu mwanya wa none One minute right now. ubuntu bw'Imana Merciful of God. burusheho kugusanga God reach to you. aho uri hose. Wherever you are. Ukeneye ko dusengana by'umwihariko, That we need to pray. ukeneye ko tuvugana cyangwa ari igitekerezo, Have needs over us, we pray. ufite ibibazo bitandukanye ushaka kugisha inama, turakurarikira kuduhamagara kuri nomero 0788 065 54 94. Turasubiramo 0788 065 54 94. Iyo ni aderese yacu, kandi iyo nomero iboneka no kuri WhatsApp. Hanyuma izindi aderese zindi urazibona ku rubuga, kuri screen y'urubuga. Imana nikugirire neza. Imana y'amahoro, turushimye Imana kwibanye natwe, kandi twizeye kwigukijije ku bugingo bwawe burokotse. Amen, amen. Shalom.